Wewe wenye ko yuhi aberanye no kugira umukunzi feeling. Yeah, aberanye no kugira umukunzi kuri kuri yakitinze na ways. Ubona yo akwiye kugira mani nku. Girlfriend. Umukunzi nka ways. Eh ko man. Ibintu biringa. Man, mbonye impamvu girlfriend wanjye yakundaga indirimbo zawe. Biranashyushye umunyamakuru umusane. Umusane nene. Umva we, the choice uritwaye. The choice umva agitorwa, baba agitorwa ubenye ba. Yari the choice kise sha. The choice live. Man, mbonye impamvu girlfriend wanjye yakundaga indirimbo zawe. Wallahi no. Big time. Ugira ngumbitira ku kaboro kanyu musoreje ugati gwiki. Would you give me love? Baby, please give me love. Ariko njye wundi nsaba bagi nimubako. Nuko nakikuru kandi sokagira ngo nago ndumuntu umugabo cyane. Seri urabyanze? Ewe ntago nabyo. Nsaba bagi nimubukweda? Urabyanze. Erata nubundi ndumukunzi wawe. Wow. Appreciate what you say. Muse muse byo bimuzagira kuri. Biri muri flow. Ubuse mu njyana baba mushatse kugira ngo tugende gutembe. Ehe, tuzatubashya mu gikari. Eh. Aha, inkundo z'abasoni mu minsi yazo ya mbere. Bitanye ku mpande zo. Aha. No, biranashyushye umunyamakuru umusane. Umusane nene. Umva we, the choice. Bambara amadaru bitwa. The choice umva agitorwa, baba agitorwa ubenye ba. Yari the choice kise sha. Dore dore amadaru bindi ku mpande zo bameze. Yo, ndishimye ko mbakiriye muri kino kiganiro mbana. Ni umutipe w'umuhanganye nkundi yo turi kuganira na mindset ye n'ibihangano bye none tirane n'ubwamire tuganiriye ariko numuje nayo umuhanga for real yari nago yari girlfriend wanjye ariko yakundana indirimbo za bya atari so rero kuba tugiye gukora big time yo biraza kumugeraho ni fresh bya atari umunsi wanjye wagenze neza wagenze neza cyane kabisa wari muremure kabisa ariko wagenze fresh wagenze neza ubwo tira umunsi wagenze neza kuri uyu munsi wagenze gute umunsi urangira nkiri guhumeka kabisa wagenze neza. Njyewe wagenze neza iyo ibi mu bintu bikeya napanze cyangwa mfite muri gahunda yo gukora nyine because nk'ubu kuba twabonanye byari iyo gahunda nyine ubu ngubu. Ubu nta kintu waza umbwira kabisa. Umunsi warangiye nanjye. Yaba yandi fresh bya sari. Mukleshe afite icyo isobanuye kuko it's a bit unique kabisa. Yego se. Umva iyo ngiyo nta kintu isobanuye. Only njyewe urumva nkunda ibintu bidasa nk'ibindi biboro tubona. So narakabonye mpita numva nago nagasiga. Ariko nkunda ibintu byiza sikeza se. Najya kukaguhereza ariko nsanze. Urakoze. Oya kandi umaze guhitamo bro. We cut off bro. Umaze guhitamo. Ariko abakobwa nzakamugura nta kibazo. Big time. Yeah. So no stress. Mani babu hari ukuntu burangiye nagiye nanga impano nyinshi mani buriya mu buryo napanze. Oya ari ukubora usange wambaye wenda ukambara nka jumper ugatura nk'umukobwa agahita akubwira ngo mani ngo jumper wambaye ni fresh bya dance ugahita se ndamubwira ngo urakoze. Urayishaka se? Byaba birenze ntabwo wavuga oya mani ugataha imbeho yagukubise umeze gutya. Thanks man, thanks kabisa. Do. Niza nambare turebe. Ntago yabyanze. Naho bikere ubundi. Ariko bitangira gakeka. Ndi kubwira ubundi ukuntu yuhi. Rera ndirimba ari kumwe na Riera. Nkayita so. Vibe irimo. Ntago iba mu mavibe menshi. Ari mu yandi mavideo tugenda tubona. Wabonye ko yuhi aberanye no kugira umukunzi. Abari feeling. Yeah. Aberanye no kugira umukunzi kuri kuri yakitinze na ways. Ubona yo akwiye kugira mani nku. Girlfriend. Umukunzi nka ways. Seje. Eh ko man. Ibintu biringa ariko. Ubona cyane. Yabivuze cha kugira ngo nusu sentence uranga. Ariko ni proposal nyinshi zatangiye ku TV zikagenda neza bro nta kintu muje n'abatavuze. Ko bimeze. Fo. Habayeho scene. Ivi guti unumva unakoza akaririmbo keza kandi tugomba gukora ibintu biri very bikurura. Bikaba ngombwa ko usamo umukobwa muri iyo video. Wabikora? Ahubwo agenda abuza abo dusomana ma. Every time agenda abo dusomana ma. Proposal ma. Nose si ugusomana ma. Ya la la. Ahubwo ufite inshuti yawe se yabikora? Any place. Ariko mushuti nzakubwira.
ariko mwiza mugabo gusa nkawe urumva nyine wa wundi wasoma ku buryo babu urumva gusoma umuntu si ikibazo ari umuntu usoma ku buryo n'umuje navuga ni narebe bro nashobora ku buryo avuga ni yari acting tu nashaka kubishye bebe n'ubigire ikibazo ni sa ubure rero kamubwire brand tira ngo nahariye buriya sino gucuranga gitari wari ubizi sigacye ashura kubona umuje n'umeze nka kuri ushura gucuranga se uzikuri bimba neza ufite discipline so nuko nitonze se cyane ushobora kwemera ko mukundana sigacye se ngacye ni 2-in-1 ni 2-in-1 afite byose ni all in one shaka ko agucurangira uri kumva ni yatakaririmba ndetse namumviye kumutegereka we apitirema oya ariko nanone request ya madam request ya Brenda bakarana neza uri kumva request ya Brenda nayo iba ari ikintu gikomeye babu ntaguteri sone hari ikibazo rata nuko nanjye namusanze nongira ikibazo agusabye indirimbo rata ari ikibazo oya nta kibazo ariko nda ndubahiriza ubusabe bwe bwo kumenya ngiye na mu tujakanye amwitireme kugira ngo amwitireme mu kubita akantu hose ko ibaze ko nashaka ndiri bose bashakaye gucangira ati bane nagira ibyo ndi kumubwira bro shaka kiri mu kiza mugira gucurangira nka wowe gusa wezi mureke abanza ncurangira ko ashaka kuntura yeah none ibindi turaza kubivugana mu gikari tubivugire hano nta kibazo nabanze antemo akaririmbo kamwe urahita umusaba kandi seri twagiye mana kagufasha mikoro sibyo ubu bukwe rwose bwo byageze no mu bukwe ufashe mikoro reba ufashe mikoro muri gukundana byo gutunganya Yeah, but in a fresh sun, I don't know. Umwe yigeze fo. Iyo ndebye mu maso hawe, bonamo nahitekereza nkasoma amakazina kanjye you the cool my temper every time when it gets rough usijali mapenzi yangu siyo ya wote keep that in mind sinzatuma wicuza meditation When I hear your voice, I meditate. Yongorera mukajwi kawe gatuje gahomoza Hoza marira narize Hoza marira narize Give me your therapy Hoza marira narize Javi, je suis Javi Never seen anything like that. Yeah, I wanna sing your name to the crowd. How goes ajanje? Nzaguterana. Nzaguhonga mariza shenge. Meditation. When I hear your voice, I meditate. Ngorera mukajwi kawe gatuje. Moza marira narize Moza marira narize Give me your therapy Moza marira narize Javi, je suis Javi Pa, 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 ra, ra, pa, ta, ta, ra, ra, ta Namaste Gomoza marira narise give me your therapy Gomoza marira oh give me your therapy Gomoza marira urumva ko nakubwiye bro je bavudire muri bose eh awo tuma numanye kurira big time go gitari gaturisha hasi kubi ni fresh
ni fresh nat. Brenda turamurijije. Atara ngusaba n'indirimbo noneho. Yohana nanjye sinye. Don't cry Brenda, don't cry. Brenda don't cry. Nibyo bita kubona umugabo ugukwiriye. Ukava ku bintu mwagiye muhura bikubabaza. Brenda uriya musore afite amawave ze. Uriya musore ni inzobe. Uriya musore yambara marinette. Uriya musore azikuririmba. Uriya musore ari kugusaba ngo muhoza marira. Yarize. Va ku giti dore umuntu. Va ku giti dore umuntu. Uri ku gena here. Usiragira mu dusore sore. Ubonye umusore. Umusore noneho ni nkubwira umusore. Mumbwirira akajambo keza. Afite raga po keza. Olala. Po iri ayabana po niki. Olala. Po ski. Ore yo bakwangira ikire yo. Brenda, you have a request in the Oh my god. Tira tira ni umuhanga. Tira ni umuhanga kabisa yakubita na karirimbo yo wamushaka. No tuye tumane ari gukoresha ko numva ndi kugwa mu rukundo. Tumane ari se. Naza kutukubwira ntacyo. Igikari. Eh. Icyo gikari cyo ndakemera. Eh. Iki gikari cyo. Tukutubura. Ni karirimbo. Mhm. Yo karirimbo. Mhm. Karirimbo ka ways. Mhm. Bita wowe gusa. Yo. Uno tunabigire seri. Wa mugani. Uragashobora kukaririmba? Bana ndumva sho yarangira kabisa. No no nugire n'ikibazo. Yuri ana karirimba. Don't pressure. Don't pressure. Like guys. Isi yange yose. Wewe gusa. Okay, ariko nawe muririmbira nk'icuranga. Eh, okay. It's okay. No bira babiri. Azi gucuranga ariko atarumva ngo yacuranga. Fa kuba yaririmbye. Bo akora nka refre gusaha ikibazo. Ikibazo. Cyangwa niba mina kugwe twashaka kandi. Oya. Oya nakibaza. Shout out to Ways by the way that was big time. Muma sohawe huzu yukuri gusa. Isi yange yuzu yumwijima gusa. Waranganirije umarirungurira shira babarira nibushaka komba onuzansige ngenyine Uziko birangiye iyo ndirimbo nzayiteretesha mana nzagenda bise byumva mana gutyo nyiririmbe bitambwira nibyo nashaka kuvuga nibyo nashaka kuvuga Po ehe cyakoze cyane ratatseri. Lo mubaye dada. Ehe mubi cyane. Buri ubashije none kumva vasi ya mbere. Nayo ni mbi cyane buriye. Eh Waze ira boro yari ikomye bro. Turi bubore tutari mengoma bro. Eh ira boro yari kubise Waze kabisa shout out numu baby wabikoze bya tare. Oh Tirani ari kumwe na Yuhi bafite brand new song yabo yitwa Kigarians ariko mbere yuko tuyivugaho reka namwe imbabazi tubaze tujye tworoshye sibyo tujye tworoshye kabisa urabona muzi nyamanswa nyamanswa tu simuzi nyamanswa ihene erega mana kubaza ikibazo ushobora gukimbaza kikananira cyangwa gikoroje nta kintu bintwaje ko naje tutabipanze yego sibyo se na pressure Nuko nuguhaye ngufi ntaga bakwimye ndende y'umuntu cyane. Urabona umuntu aravuga. Sibyo? Umuntu aravuga. Buri ihe nikora iki? Irahebeba. Nibyo? Nibyo. Inka ikora iki? Irabira. Irabira. Imbwa ikora iki? Iramoka. Iramoka. Injangwa ikora iki? Irabwejagura. Eh, eh ariko ni ariko Okay. Ariko ngira myawo. Banigice. Hanyawo. Harukuntu arukuntu iba ibwejaguru. Ifite agahari kenshi cyane ku ibwejaguru. Ibwejaguru. Yari kunda ikunda. Pusi buriya na kanyamaswa kagira umushiha mwinshi cyane. Babo. Eh. Ipusi ni fresh. Babo yano yego. Ipusi ne. Ukuvuga ngo ipusi. Ipusi rakara bitangaza kabisa kandi tunguranye. Shobora kuza uzanye umutima mwizuzu ugakoraho kagata kakurya nk'inzara. Nico kintu nyine nyangira ntago ntagiri predictable cyane. Hanyuma impyisi kora iki? Impyisi hanyuma irahumara. Irahuma.
ushyiraho mikro menye kungura irakungura ako tirani yabikoze impisirahuma nimo bavuga ngo impisi mahuma eh mahuma impisirahuma hanyuma intari kora iki iratonoma iratonoma ariko kurya manota kandi bitatu kuri bitatu na mwaye mwanya niba mbona cucetse okay sawa inuma ikora iki iraguguza fresh sana aha esha yumvise utuye aha inkoko kazi kora iki irateteza aha right man isaki kora iki right man aririmba isake cyarde Nabika ariko kubyanga uzimpamvu mani Riderman yisi searches nuko we mentality yaravugaga ngo ngomba kuzira mbyuka kare abandi bakiryamye nke nkabakanguza imiziki ya nyine nkakora cyane mbere yabo niyo mpamvu yisi searches kuko isake yuka mbere ndashona kabisa ya ibyo ni bwo bya fresh iya nyuma uyikora we urukumva ndamuhereza ntivuga 20k arihora narive ndamuha 20k Authentic se. Authentic na gari menshi ariko nabwo. Baba wowe boro byo gufuranya burandarenze. Umva shinzu na herenze. Ngiye bari tukuyashyiraho. Inguru bikora iki? Inhe. Inguru. Shyiraho mikro. Inguru bikora iki buriya bro? Ewana yuhi. Ngicyo. Nakikwihere. Jate gicyo. Aratigwa. Ari kiguru we mana. Iyo ari umuntu nabanije inguru bikora iki tavuga ngo iba yipoye. Ya ingurube yo kabisa ndumva bigoye ingurube biragoye abaci naga man sinzi akibivuga ngo nef nef urumva yarashate sound yarashate sound yo sound yo nari nyiza ariko iranefu iranefuza irahirita irahirita ngo irita nagi irita man ako ni pusira irita nakintu okay ingurube ingurube irita okay ubwo ngo yatsinze isohora sound iyinjiza imbere no kuvuga ngo buri ingurube yo ntabwo urabona ko ndongeye mvuga ndimo ndabisohora yo ni ibi byinjiza ako ingurube igira nka sound nk'ebyiri nk'iki igira sound nyinshi kabisa tangaje igira sound iba igira ikwamye mo gakeya F4 narumvise ingurube ukagize curangira Tunaje kwishwanya ingurube za sina kabisa. Tingurube zizihiwe. Za sina. Eh, umba kurema kuskora yubisa muri COVID bajya kuzi. Oya ndakushira muzanye nta kinaza. Uziyo foto zayibye. Nibi bafu imbere y'ingurube. Eh, wombe na ikute. Nguki. DM ya danje. Bajya tubyumva ariko. Uri bushireho ingurube. DM abazo ko ndindimbo zinagaho. Yo nazizi. Okay ni sawa akaboro ko karangiye. Reka mbakubita kandi ni lyrics challenge. Nzanya nkubwira lyrics sibyo nzanya nkubwira amagambo umbwire iyo ndirimbo nimba uri buyimenye sibyo? It's very easy. Little crazy mommy humura I can never leave your side. I would never leave your side. Never leave your side. Ni yeye ndirimbo. Keni sona. Watubaje gukomeza lyrics ya ndirimbo gahita unayivuga ariyo. Sho no kwikomeza kuya ndirimbo. Ndirimbo yitwa gutyo nende. Ni keni sona kibumbi. Never leave your side. My side. Your side. Yeah. Bobo Pro. Bobo Pro. Na kibumbi na. Yeah, ni sawa cyane. Aha, kambabwire ibindi. Mhm. Naguhaye urukundo nagukoreye byose gusa ntiwabibona Yuhinia Babu yindirimbo bayita Kira uretse gato wowe ushobora kuba mbona umeze nk'umuntu wayibonye Gerageza Babu ntanze nzi cyane Oya. Urantunguye cyane. Ayi nari. Oya yiririmbe nibyo fresh irimbo gatoya. Ni kigendera. Urareze kaneza big time. Uhaye urukundo nagukoreye byose gusa niwabibona. Buri gihuzo mbeshya kunkunda kandi mu byukuri nge ntabyo mbona. Oya ndambi wa magambo ya wasize umunyu. That's your song. Igendere bro. Okay, twagiye. Give me your attention
cause you got my affection. Ijambo riri tricky kandi kumva ari ahantu. Okay, reka nongere mbisubiremo fresh. Give me your attention cause you got my affection, baby. Ngicho. Iyo ndirimbo hari n'agahigo yaciye ubu ngubu mu Rwanda kabisa. Ni umunyarwanda? Wikumva ibyo bavuga now it's you and I bijyane low key. So ibaze ko yuhataye kuriye kandi ari bwo. So kumva ibyo yubwiye gutyo mbita nje nshaka kubishyira noneho muri melody kugira ngo numve ko iyo ndirimbo iri buze ku baba nawe asoma masako yego nibyo nibisomye mbiririmba hito yumva n'ese uvuze ngo give me your attention usha na guta nyumva ko naho ndi kuririmba n'ese wayimo ngo mbisoma agacheke tuzakoroboruka muze ngo ndirimbe shano siwe. Okay, Yeah, zarangiye ni fresh. Izo ngizo zari 5 ni fresh bya Atari. Mwasohoye indirimbo yitwa Kigalians n'undi yari kuri album yawe. Yeah. Wasohoye kuberekeye iyo ndirimbo wahisemo guheraho ushyira hanze video uri kumwe na Tilan. Mane no kuvuka ngo. Tilan we've been friends for years, like njewe nigaga muri secondary ba Tilan ari background friend banje habo. Nabigiye ibintu byinshi so no kuvuga rero kuba naragize amahirwe tugakorana indirimbo kuri EP yanjye nge numvaga ariyo chemistry yatanje kuri EP ariko nanubwo ariyo ya mbere nasohoye mana ubura na song nawe ziri kuriho iriho tu wowe nayo iri kuri ubu urumva rero hari ukuntu nk'iyo wumvishe nk'umu director nka project yose ahita akubwira ngo noneho nge ndumva mu ndirimbo twabanza cyangwa se ngewe nakora ari iyi ngiyi ngahita bihura yuko wenda nawe ubishaka niyo chemistry yo kumva yuko tewe nari bintu ubundi nawe ni umuji wanjye yamfashije ibintu byinshi nanjye nta kintu namufasha uretse kuvuga nyine tubijye hanze nyine abantu babibone turabivuga ibyo bintu byose kabisa. Nta yindi mpamvu ni love and chemistry. Ni na vibe ya bien man, cyane kabisa ni vibe ya bien ni fresh. Ngira ngo wenda tujya tukora no ku musozo kubera ko igihe kiba cyagiye ariko tirana nawe turamuhereza time gatoya n'ubwa mbere aje muri The Choice ibyo byose abantu bakubonye hari abari bakuzi n'abatari bakuzi. You can just talk to the people ukagira something you can tell them. So umunsi nta kintu kinini nibuvuge kuko umunsi ni wa Yuhi wa dropinze. Ya ariko oya kubona dropinze live akagira The Choice live for the first time. Kubera ko is the first time akuzajyuza. Did you fit what you got for the people? Yeah. What should we expect? So njye nashaka gutanga flowers before. So icyo nge navuga nuko namaze igihe kitari gito ni dormant ukuntu kubera amashuri and life ariko guhera ubu ngubu so I'm going to be very active nyine ngiye gukora cyane kurusha uko byari bisanzwe. Hari project mfite ngomba ku releasing bidatinze. So gahunda yanjye ni ugukora abanyarwanda bakomeze badushyigikire bashyigikire n'umuziki nyarwanda muri rusange. Witwa gute kuri social media? Tiran Music. Nari none reka tumaze dukubite Kigalians kuri guitar biraba ari fresh then DJ leta dushyiramo abantu bayirebe none barebe na video yayo uko imeze hanyuma kandi blessings kabisa mwakoze kuza. Icyonzi nuko tuzi ibintu tuzabikora. Big time. Kabisa. Ni fresh reka tubikore na guitar. Mane ndo byanshimishije kubona waruzi tirani bya danje man. Tirani nge man muri myidagaduro n'ayo makuru myidagaduro utamenya abahanzi. Noneho man reka kugira ikibazo kiriho babo. Njewe impamvu buriya nakunda buriya no kuva ngo njewe buriya ukuntu biteye hari ahantu hamwe njya ku mateleviziyo. Yeah, I know. Ahantu hamwe gusa kubera yuko wenda nk'abo bantu ubusanga tena kuva ngo n'abanyamakuru none n'abajibanye nyine ndumva ni inshingano zanjye kuba aribo bamfasha gusa. Ariko hajya ujya nko ku munyamakuru mana ajya nko kwakira atanazi nk'indirimbo wasohoye like what the fuck.
Ukuvuga ngo wamamagaye twavuganye bira bintu byose utanazi na proje man. Uzi ko nagiye kumva ngumva man nk'irandirimbuze nk'igenge nayiherukiraga ya Tiron man. Byanyemeje bitu. Kera hari kera cyane sandire biri ho duboro tutwe imitima imbaraga zo ko cyo cyagumye kandi ndirimbo nakoze ndi kwigeragereza bisanzwe eh ariko ni fresh ni yanditse neza ya Kigalian let's go ona yeah Dabona bisaba gutuza You turn a playboy to a lover Ubundi jewe niwe nkunda Amoza loki nibyo nshaka But for you ndazikana Oh, sinabura Oh baby guamo guamo take over Izindi bitches zose game over Uyu mukobwa wa Vancouver Vancouver Oh my baby girl slow down Baby tell me what is hope with a pedo Ndashona uraza kubikunda Ngusetse cyane nka rutura Mujyane kure y'abakwanga Muririmbira kubikunda Yeah Mereza merezu wo mutima Kigalian pretty girl yes so divine Mereza merezu wo mutima Kigalian pretty girl you're so divine She says she wanna compromise Satisfy me, give me that vibe Kangwino gwino by my side Mazungiri chikuriza Oh nyaminga Urabizi ni wowe nshaka Ibihe nibizadutanya I wanna be there for life Dance with you baby all night I with you baby for life You are unta murira feelings though I'll be there when you need me Baby come rock with me now Jekangu Pull up in my B-man in JP big dealer Don't mess me boo I'm a bad boy Yeah, don't be afraid oh Don't be afraid, I'm so Roman Baby, tell me what is love with a piece of Baby, tell me what is love with a pain Ndashona uraza kubikunda Gusetse cyane nka rutura Mujyane kure y'abakwanga Muririmbire kubikunda Mereza, mereza uwo mutima Mereza Let's go one time, big time. Hanyuma kandi MC Calypso wakoze kumutuzanira yo maji. Yo, bigger bro. Budiaspora. Budiaspora kabisa Calypso. Ni fresh. Calypso n'abantu nka batanu uzi ushaka kubwira uti uyu munsi kabisa mbatayemo weekend. Muze kuza. Kuri mirongo inani ndi bukorere mbagurira agacupa. Ebana, iyo bigeze kwa gatanu ahubwo tanga promotion. Yes, nago naburamo senkani zanje z'abantu we na batanu nkamenya ko buri muntu aranywera icumi rya mbere anyuma namara kwinjira muri vibe. Kuko ubundi vibe zatangiri hano. Muri the choice. Gutige kuba none dukomeza kuri Valhalla. Kuri mirongo ine Valhalla House Badaland. Niho tugiye gutwikira senkani zanje zirahari. Umuntu uri bukererwe uri koramo. Brenda ntiducyererwe cyane umuntu uri burenze saa tatu abana bakubayeho yani fresh sana hano rero kandi dushimire abantu bose baciye hano dushimire abatumirwa bose baciye hano dushimire Darest dushimire Yuhi Mike ndetse na Tirani dushimire DJ Nudrot dushimire MC Calypso dushimire kandi cyane Brenda mugenzi wanjye uba wamfashe kugira ngo tukine ikiganiro tukibagezeho neza cyane don't you wish live